Ubusarira mu wateretura umugore upfuye. Ngo ngwiki nta mu wateretura umugore upfuye. Wena nyamabona. Nageze urushako. Nawe se yaguteretura urara mu ngo ni katereza kamabona ameze nk'ayingurube. Jewe nta muzo nyakunyinisha. Naraba bari yesho nyinshi. Ayo bunabaziye. Ubu nabaze Tereza bafite amabuno nk'ayingurube yabona buri gwarushumba rwitwa hari waterwe twikijumba. Ese umunsi ko noneho wajya ngo ntacyo wanyoye ariko aba batwoboye maze kumenya ko banywe y'inzoga aribwo bavuga nde oya cyatuvugisha ukuri do ndababwiza ukuri uri kuvuga n'ukwanwe oya buretse gatoya. Alright, reka tunje dukaze rero uri kureba Epic Media twizera ko byose ari sawa cyane. Uyu munsi twagize gutyo turavuga tusereka twicarane n'uyu musiribateri ndetse n'uyu mupapa turebe ukuntu bimeze uko gahunda zitandukanye. Urafata umuntu ndamwubahe nese uyu nguyu ibyo ni ibiki ufite hano urumva uruvu wari kunywa nagize wewe oya ngiye bari kuvuga ngo hari ibintu bimutaza wowe twagera none kanyakira nk'umupapa n'umuntu wubatse umupapa sarangwa niki gose wayumye wagira ngo yatongoye none wowe kuno wakwe kujya wambara ikabutura waruhinja uzabaririze bro uracyari umwana uracyari muto ari ukuntu bajya bavuga ngo kubaho ubuzima bufite intego ya ndashaka mwese mumbwire ukuntu mubaye ubuzima bufite intego intego mufite iyo umuntu avuze ngo ubuzima bufite intego vuga ngo abahavuga ati ngewe no heri mfite imyaka 30 mu myaka yanjye 40 ngomba kuba mfite etage mu mujyi wa Kigali nagaru w'ikintu gifite sukari ukoze icyaha urifuje kwifuza n'icyaha ntabwo ko ari ukwifuza none se etage uzayikura none se icyo bita ishyari ryiza urarize ugeze muri urugero hari ibintu abarokore babaye minjije bavuga ngo nukifuza umugore mugenzi wawe ushaka ko n'umukobwa ati ndifuza kuzashaka umugore nkuriye iryo baryita ishyari ryiza cyangwa se ishyaka ryiza nk'ubu ubuse wagirira ishyaka umugore wundi kubera ikizi niba mbonye urugero nk'ubu nicyo kintu nkundira abantu b'abayobozi warubize neza nawe yashatse kadahumeka ubusarira mu wateretura umugore upfuye ngo ngwiki nta mu wateretura umugore upfuye wena nyamabona nageze urushako nawe se yagutereta ngo umumarire gutase ndi kukubaza ariko yakayigeze kukubaza ikibazo nuko byakunaniye kugisubiza yarakubajije ngo uriya mugore n'ubu ujye uvuga ngo niwe waterese yaka ko yababonaga mwese kuri za X-Large na za EPK kuki atigeze gutoranya ngo wenda umwange yes of course exactly uvuze ikibazo cyiza cyane ndabishimye umva icyambere injiji ziramenyana manibu urumva injiji n'ibigoryi n'ibimara biramenyana injiji ni wowe utarinjije abari abari injijuke yes of course uko niko kuri ine kuki byibura atagutoranyije ngo umwana ntabwo ari kuwe kandi abana n'umunyabwenge ntamwemera aba yaravuga ngo reka ndebe umuntu wagoryamye nanjye naragoramye duhuze ibintu bikunde bijya mu buryo bagomeze bagoryamye ahubwo wagoramye ni wowe ntago bikunda bro wowe ni wanagororoka gutese nta n'uwagushyira ku murongo ujye ku murongo reka rero tubigenze gutya nderereziwe yego tugerageze tuganire ibintu dusasa inzobe oya inzobe y'iki inzobe kuganira nyine ntago gusa inzobe ubundi gusa inzobe niki ni ukuvuga ukuri nusubuye kuri tugiye kuvuga okay ubu tugiye gutarama gati gatoreka kandi kamere gatohe gusa sinzobe no kuvugisha ukuri ukabakiriya ku kintu uri kuvuga ukaba urisha ntago vakiri wora vuga icyongereza nk'umuntu uvuye muri Wazarenda clear uvuga clear ntago bango ngo kiriya se ni kiri kuri guhamagara kiriya ni ibiki kangambanga uyu munsi uricara nkwigisha icyo bita English do you understand kangambanga do you understand we petit nangana yo reka tuganire ibintu byibura Noheli yes iyo byibura wenda iyo ugira nko mu wa kane nuko wenda ayo mahirwe atabaye ariko yo abaho wari guhitamo iye section imibereho myiza yo gufasha ababyeyi batwite cyangwa se nkajya nita nkaba umunyabuzima nkajya nita ku bintu bijyanye n'ibimera oya mbwira cyo bita cyangwa se abana bati children cyo bita children nicyo nari gukora children oya mbwira section ebyiri uzi section kandi ube serious please oya section si munini cy'umundi mu Kinyarwanda section sinumva ko nsubumenyi oya no sira kujya wumva ngo umwana yageze mu gatatu yahisemo section nkabera bya fupisa ivanga no gufotora nabyo ni section ugiye gufotora icyo bita agriculture ni banza nibyo ngibyo ubundi section
ni ibintu umuntu yize afiteho icyo bita noso Akaba watagiye kwegiye kuzanamo section ubu. Nari gukiramo section 1 section 2 Ese nawe n'ama section ayuzi? Ama section ayuzi. N'amakuru ufite. ama section Urangi wa gatatu ugafata wa kane ujya muri section. ari section bita math physique. Yes. mathematical niko babyita ibyo ngibyo. Ari math physique akaba na mathematical za biochimie za biochimie. Sigeze tano. Ibyo rero nari guhitamo icyo bita mathematical. Ukaba ubwo icyo gihe n'uvuga ngo wari ugiye kuba nka boîte mathématicale. Uri boîte. Nubundi boîte urafunze. Muri gihe hafunzamo ibintu nge wemwe hafunzamo ibintu none umva nabaziye none nagarutse nakoze bita Camu Bank uburagarutse ni mu gikumbu yukundi no iji Ako nje bafite morale wagira ngo nawe yagwa mu nagarutse urumva bro ariko ese kuri umuntu wasinze oya urazikata kuri umuntu wasinze ntago nasinze ndi kuba payina none wazirayemo wamusinzi we kwikura muri hango wazirayemo yewe Nzovu ngo yasuye gitafu ubundi akubwira ngo reka mabwira gashyashya ko akunda bareba nyine amaso yenda kugwamo ngameze nk'ibitumbu by'inka yagezeyo ibintu byose yahasanze yarabivuze nanjye nageze iwe ibaza gatunze nzofasha bone naramujyanye mutegerana moto bya bindage nyara ngo yanegeye moto nanga kumuta ku muhanda ninjoro yari yabaye ariko yasinze ndamujyana mugezi we mu rugo afite akabase n'akajerekani kamwe akarabiramo mu maso n'agapantaro kamwe kamanitse mu yebo nta kindi kintu afite none se ubwo wa muntu wamushakiye amafaranga yo kwishyura ko tamushakiye n'ibikoresho koko mu byo ko umuntu yagufasha ibintu byose umuntu azakugaburira aguterekere ku meza anagutamira erega hari ibintu mutazi no muri biriya biranditse ngo ufite ikimereho nuvuga ngo niba umuntu baca umugani mu Kinyarwanda ngo ukoze mu nnyo umariramo niko bimeze ariko babica koze mu nnyo nyine umariramo ugiye gushaka miki bivuze ngo nibo hoya ugiye gushaka bajye muri comment babyandike uwo mugani budahari sha baravuga ngo niba ukoze mu nnyo mariramo abantu mwese mu nkurike kuri Epic Media baze kujyamo ibyo uwo mugani basanga udahari banga wenda bava ngo ntugakora ikintu ngo gikora ari igice gikore ukirangiza ntabyo gusondeka oya nago wakora iki yakoze ikintu akodeshereza umuntu amezi abiri mwashaka ko mugurira isafuriya ubwo yari no kuvayo akazajya kumutekera usuriya muntu ngenda mugaye hari kuri mu mugaye kandi mu mbabarire impamvu uri mu mugaye wowe urafata umuntu wabuze ubwenge ukamukodesha inzu y'ibihumbi 500 cyangwa se 100 na gato ya 30 ntiyayiba muriya abantu bajya bikukunyaze kunsaba icumbi byamucanze byamuyobeye murebera bani ntabwo yigeze kuza gucumbiki wawe yego nyine Imana ikomeye nibwo ubimenye se ahubwo oya se ndavuga ntigenda ubutabute hirya iriya we ntibyakunda ko tubana icyambere ni woga nukaraba namugana rero ntago bikigize gute ndavuga ntibikunda njyewe hari ikintu kimwe ugomba kumenya ubu ngo tuvugana urumva brother oya reka tubaze dusubira inyuma umuntu ageze gutya arabahaye azana gukodeshereza gukorera amasafuriya uriya muntu yakoze ikintu kibi ku rwego rugeze gutemana iburu remereye uriya hari ikintu afazari uriya muntu rwa ngo reka nshake uriya umuntu udufasha agaca kuri extrage kuri Manibu aba azi impamvu aciye kuri Manibu urayizi abazi ngo ese Manibu aba bantu ko bazi azi ubuzima babayemo azo bataha azi uko babayeho oya namwe ariko mufite defo ni mucaho wewe urumva rata yaka umuntu ukodeshereje umuntu agufasha buri kimwe kugeza naho bakugurira ni kariso yo kwa amakosa y'inubagura imyenda bakagura ibintu byose amakosa uramuntu yakoze yafashe amakosa yakoze ahubwo vuga ngo ikosa ni wowe bakodeshereza nube wenda muri iyo nzu cyangwa se ukumva ko n'imyenda n'amasafuriya ngo noneho nyene udusafuriya ngo noneho nyene intebe noneho ukumva buri munsi wahabwa kandi ufite ubwo bushobozi nuko ari wa mutima w'Imana w'imbabazi Imana ifite mugani watoye bose babireba ngo uzatuma umuseke ugutambikira ariko ubundi urebye igihe abantu witwa Nzova afite n'ukuntu bamufashije gwera kurwara kugeza Nzovu yambara nk'amayibobo arya nk'amayibobo
nje nari imbobo ndabizi neza ariko urabona ubu nzovu yakambara costume nk'iyi ngiyi baze mbabaze oya nyine yakambara jageti nk'iyi uri mu 20 jageti ntabwo yayambara kubera iki nk'ubu ntureba wowe hari imico ngushimira wahinduye wowe uri kumva neza yego mbere wari inyatsi uri umwaka utumuka ugenda ariko ubura umuntu muzima urumva rata umwaka ni wowe nzovu utagira uhunye utagira usesera urahagera mu mwobo uraje nyemego nawe ugiye kubaka inzu nzovu agiye asuye nuze gitafu ikintu cya mbere yaje avuga kandi gitafu nigeze agihakana cyane nambabaje cyane ukuri mugomba gukosora ibintu byinshi mugomba gukosora yego boss ni ukuvuga ngo yasanze agakingirizo kakoreshejwe kwa gitafu kakoreshejwe biriya bintu kakoreshejwe ni kwa kundi usanga uzana umwana ukirwanaho ndetse tukagendana ariko kuki uhita ugira ibitekerezo ku kintu cyose wowe ibintu byose ubifiteho ibitekerezo cyane erega nge ndenze computer njyewe ndenze n'abasesenguzi bose bo kuri kamera birirwa bivugisha umugambi empty mind twagiye empty mind niko urumva ako kantu urumva ibyo bintu kweri gusa ni umwanda nanone kamaze iminsi nk'itatu aya ni umwanda tutuvugisha ukuri ariko suretse kubeshya umurara avuye ku gasima ejo bundi Imana iramufashije ari guhekenya ku mafaranga nibwa ako n'abakobwa barakunda da ibaze kuryamana n'umuntu kanyumva afite amagaragamba wajya ngo ni seturu ari kugukoraho oya ntago nyamenya kubeshya jita bafite uruke gukozora umukobwa numva ari kugukibajya ngo nurukerezo ameze nk'isamaki yitwa samaki byo baharuragura abahanda wagira ngo ni seturu ari gukozeho abakobwa muranagwira niyo waburi indangamirwa wavuga ati kanyihagarare abakobwa bararega umuntu arasibuka ngo mu kanwa harimo ikintu bita godoro vedage ibaze none kubona nzovu yakunamyeho ibaze wallahi iyo video c'est grave niyo nshaka kubwira abantu ngo byonyine kuba nzovu icyo muza ni umunyamusutwa avuga ukuri ntajya besha niba ko kagukingirizo yarakabonye ako gakingirizo ubwo yagize gute yarakabonye pe oya ubwo yarakabonye gakingirizo kari gahari ariko se mu by'ukuri icyo bita dustbin ntayo mujamagira dustbin guri mu 5 cyangwa 3 kujugunyamo nanjye narabimbaye cyangwa icyo bita serviette serviette nanjye naramubaye dustbin agira ko ameze nka katereza kagakene kakani kivugisha ubugoyi ubundi Tereza na Gitafu agakwiye kubana kuko bose n'abanyamwanda n'abantu batagira amafaranga n'abatindi n'abahanye ndabesha braza haramwe ngomba kubana ukuvata abantu bagomba kubana byanga byakunda Tereza na Gitafu barakwiranye baraberanye cyane naho Tereza nabahizise abo zarebe Tereza ukuntu yigeze ubundi Tereza icyambere ntazi kwambara iyo yambaye ubundi iyo wambaye boda bino bya boda ushirama akantu kastopa kumukara ariko niba abantu banyacyaro baciga kwambara bimusanzi bakubiswe bahondaguye atashomba ibintu by'umweru umwanda ivumbi ubwo mwahuriye twahuri Nyamirambo yiyemeye we n'uwitwa Fosile mwana reka nkubwire Gitafu rwego agezeho mani muhema mubana bano bantu ndi kunyura bateze twamubonye kwe nyine n'abantu b'abakene baraho niba mbona bano bantu uri umukire bingana je braza uri umukire bari komeye umukire ku mutima barajya he ko twaje nibahegamwe twaje ye ubu tuvugana na fupu bwa rifupu arani oya buretse calm down cyo bita calm down don't touch me ntungarabe oya calm down don't touch me don't touch me please oya misi mibiki je ngamabwira ngo abantu utuvugana ngewe Noheli ngiye kurongora umugore wize ufite amashuri aho bagiye ego nyinga bari cyabona ngiye kuri demaraje imodoka ndayifunga nyirebera mwikona ngo umugore wize ugiye kurongora umugore wize uri inkandagira tuza wowe cyambere cyaka umupolisi akubonye kwikona cyangwa se umwari muri kwiga we ni wakiga we na hano wagera kofire naguye ari kwirananutse cyane ega ngewe ndi umustar urabona ko ikofi dori kofi yanjye mana shyiramo amafaranga uyu munsi tugiye kuba icyo bita grip niba ariko wa mugani hari jingo umujama yazanye ngo giringo po byaramuturikanya nashikonya gukana marajya hanze oya buretse gatoya turi ku kibazo cya Gitafu
gute ariko wowe ikibazo cya gitambura cya kugikora oya mama nyiriho who are you uramufasha ngo who are you uramufasha iki nawe ubwawe utishoboye uravuga ngo ikibazo cya gitafu ngo maze muze kwihangana nk'iry'imburu ubu nkawe tuvuganye umumariri nk'imbwa iry'uruhu hari abantu bazapfa bakennye nkawe tuvugisha ukuri noneho hari igihe izina rihitinga rikarisha umuntu rikagira agaciro nyiraryo akabara disipure akabona n'ikinyabupfura mbwiza ukuri umuntu nka tafuni akaba ahantu mu muheno ibumbogo mu gitaka nirakubiye ko ibumbogo nge ndabizi neza ko ari haba niba ushaka amakuru ngenyaguhe mu gitaka ugira mu birembo bya Kinyinya ukazamuka hejuru mu rushyamba wagira ngo yagiye nawe kuba umukomando hejuru iyo hejuru hari ivumbi ariko rero ibintu no ubwo hafite urugo rero kuko ubwo hafite indangamirwa nimugoroba twavuganye nushaka umamagaze mu kiga cyo mubwati ndi kumwe na Noheli wamuvugisha nimugoroba mubwira ati uri bumbogo ubwo hafite indangamirwa ariko so ibintu uzajya uvugana n'abantu oya njyewe uzawitangaza abajamana maze kuya kuba ari babiri hanze nanjye ubwo sindakabate kabika imyanda icyo bita poubelle hanze ni wowe urumva wowe biri hanze utagira iba wabwo uvuga no kugoryi gusa nta kintu kizima ubu nzovu ibaza umuntu aseswe na nzovu ibaza nyiri agasamunyiga kase turushisha ngahibaza nzovu yamusetse gute kangamo nayo wana dustbin mu mujyi iguri kandi bajugunyamo imyanda upfuka kagira guri gashyiramo kagura 2,000 3 ibaze kondomu imaze iminsi 3 yarakoreshejwe bivuze ngo haryama muri ghetto ye niho hari toilette niho bajugunya imyanda ni harara arara muri poubelle ayo makosa mu cyongereza twayita gute bayita shit umwanda shit ni umwanda nyine hanyuma se bullshit ni umuntu w'umwanda bullshit ubururu bw'umwanda bullshit ni ubururu cyangwa se you shit shut up please wawe ari wawe shut up ese shut up please ngo ziba close your mouth none the shut you need shut you ni shut na ni shit ni kora naho wa permi wayikuyeyo mu Rubirizi bro nagezeyo ko baje tavuga ngo abastar nje bari anda Jeyo batirije ntaraje. Torora ora yikwamo nabyo bigambo byawe. Mbamana nakose icyo bita T-cross. Nakoze icyo bita parking ni parikamo imodoka iragenda itijyamo. Ndubona amashinga nko kora mitangirane ya. Ndavuga ni mwambonye se. Ahita bambona. Ndangije sirikarasiyo abapolisi nabatwaye. Bwa mbere nahiye. Kabanda shimira umukoboyi uri muri Kentucky bamwita Pazo. Ni inshuti ya Manibura ni nayo mpamvu yamfashije. Bwa mbere nsirwa ni wa mama franga. nawe borabago batamaze ntabwo bagira inkuba bafite inkuba gibihiye ni nka batereze basabirizana bagitafu bakubiswe bari muri dust bavuze ngo bagira inkuba gibihiye babashatse kuvugira abashatse kuvuga ngo n'ufite bavuze ngo ufite ipusi gutwara ufite amata gutwara ipusi bafite inkuba gibihiye dusobanukire ku kiri utagisobanura mu kindi abafite inkuba gibihiye n'umuntu bufite abantu ubu nkurusha connection iremereye y'abantu bafite itekerezo pare nka wasanga wacano cyo wasaze ese umunsi ko noneho wajya ngo ntacyo wanyoye ariko aba batwoboye maze kumenya ko yabanywe y'inzoga aribwo bavuga nde oya cyo tuvugisha ukuri do ndababwiza impamvu nawe uri kuvuga nuko wanyweye buretse gatoya nawe ni inzoga buretse buretse nta nzoga nta cyabana none se mu by'ukuri muvugishwa n'inzoga buri gihe wowe urumva buri munsi nawe iyo mpamvu inzoga ziri kukuvugisha nyine njye abantu baranzi ko mba ndi mu miriro ndiko mu mazi mu miriro oya narirayo ugotomeye ariko nawe uvugana n'umuntu cyangwa ugiye kuganira n'umuntu uvuga gutyo yavuga iki aravuga iki se afite uruvugiro oya abakoboyi maze kunya ko bakoreshwa n'icyo bita uko nasema maneno ya buwerewere hakuna hata solution hakuna hata nta kintu kizima ugahindura sije ugagarura gusa nta bwe reka nkubaze urakaga bukasunya reka nkubaze umuntu buri jambo mu ruhame ubu turi imbere ya miliyoni ubwo gusa wavuze iki imbere y'abantu bweshagura imitsi yazamutse wavuze imbere y'abantu ngo Chitapu ngo Prudence n'icyo wavuze hano ngo Tereza se nkubaze none se ko abantu bakuza usanzwe uvuga
aya magana uri kunywa aya magana uri kunywa umuntu wabonye perime ureba abantu bafite imodoka tubwire uburyo wabonye perime jewe ubwire ikintu kizira sha umva nkubwire kunyizira niba bireke ubugoryi gusa ubugoryi gusa yamaye perime za mani imodoka gutwara Manibu niyo ngeze ku rwego nyamaboro yavuze ngo batunze imodoka garayibura ngo akabatwara igare ejo abone yasenuye amazura agasenura kimwe uraje ujye ubona ndi kugikata nje mu kigano mvuga ati mose mandura ibirahuri izi mbaga zose zirimo zizinesha ngo muri abagabo wenda jyawe butuvugana utubona boss nguyu shobora gukora icyumweru kimwe atanyishura nahita nkodesha imodoka nziza wambobo wowe nagutuka ukabiwanje dusaba kugaburira dusabe ariko wowe ubu tuvugana sindi mu kigenzi wawe ubu natwara boss akanyizera akanodoka ngayikodesha ngagera muri la benze nyikatakata numva kareba kavuga ngo kureba nyenye byaraye ko yabizituya giraninya kabesha bakora ati ni imodoka yanjye kabesha abadamu kabesha kabesha abantu ariko jaloye ndebera ku telefone yambwire contact ufite zingana gute contact zichize yefite abantu benshi cyane bangaye nzi kubireba ariko jari mu natinye ni zanambirebe kankuremo kadege ndebe oya wikuramo kadege kureba contact ntabwo bisaba kadege sawa zemite urebe noera abantu afite muri telefone contact wivugisha ubugambo buraho ngo muri abastari mwubatse amazina we nazwe ntwaye imodoka ujya wogera ku tumoto tuza uraje rero ngiye kubakora icyo bita ngiye kubakora icyo bita gukoreraho umuntu returu harya babyita ngo iki se ninde uzaguha imodoka kuri ivyo babyita ngo gukora umuntu returu ninde uzaguha imodoka kuzayirenza muki kuzayirenza kabuye kari fudaje ndaje mbakora icyo bita returu wamusinziwe ninde uzaguha ibyo bimusinze kuzayirenza kabuye mwebwe maze kumenya ko munywa yaba wowe yabagita vuba abanzovu yaba nabandi bose yo mwanyweye nibwo muvuga wose kuvugishwa ni afite telefone ifite abantu hafi 2,000 urakoze cyane nuko Noeli arararuza nuko umuntu wese wawe mu nzira ari umukobwa ahita mwakanimye erega kanyoni katatembereye boss nikamenya ubwe tuzaka abakobwa gusa se n'abagore abakobwa bagira imuhe nibo batumye nibo baririye Yesu ibigabo se ndabyakana imirgo bigende bite amagabo nta muhe bagira ko umuntu wafashije kubona permis wakwishuriye yitwa bamwita Pazo none se n'umugore ni umugabo ariko n'umwana mwiza niyo mugabo twawe akangira umumaro abandi bose ni Noheli ngwino tujyane mu kabari tujya dutemberane dukora ibiki ariko suje inshuti yanjye Mutabazi Apotre Mutabazi ndamusuhuje nimugora twahuriye Karabusi hano twari turi Karabusi se ni kugisoza hano bita Karabusi no twahuriye Mutabazi hano kwa Kurode Mutabazi ndakwemera urabizi uri ishumi yanjye ndagusuhuje kandi na Pateri David uzamavuta bari barimo hafi saa 9 bambwa ati paraferi no kuvangwa abapasiteri mwari mwagiye gusindana kaba kugisoza yego rega naga kabari kabama kajama pagani gusa no kuvuga abapotere musigaye muri ahantu hamwe mugasinda koko nyama saa 9 ndakora saa 9 bro harimo umukobwa uririmba byatari ntago mugeze mujyana no gushingura pastor mugenzi wanyu we mupastor kuki mutagiye kumushingura ntabwo nashingura umuntu w'ikigo ry'inkuriye impamvu ni iyi bibira vanga umuntu wiyahuye ararimbuka uriye yapfuye rwa Herode ntago yigeze yo mu ijuru mwimubeshya mwibeshya abantu ngo yagiye mu ijuru bibira vanga umuntu wapfuye yiyahuye wapi oya nta abura n'ikigoryi impamvu ni iyi njye yaba ari mama wapfuye wiyahuye nuko igitinga gukubita umuntu angori yahuye uzi cyungu yazize ugasanze mu mugore we ari kumuca inyuma ahubwo nabagwa icyo bita respect umugore we yarasanzwe muca inyuma ni ikigoryi cyane kivambara ahubwo kuko iyo umuntu yahuye arameze nka ni Herode wiyahuye ra uvuga ngo nawamurira ni Yuda arameze nka Yuda bari ikimara impamvu ni wowe uri yahuye umugore ugize amari ugasanga yaguca inyuma wa mugabo gira gutyo uvuga ati haleluya shema Imana fata ka video umugati ndagufashe umayiri icyo bita respect yo kukureka ya divorce ukajya icyo bita muri process za divorce ugatarukana nawe nawe ukajya mu bantu ukeneye mu bashuti umuntu wiyahuye bari umuntu w'umugabo ubuse yakamwana ko ari umwaka kuko ngewe nanjye nziyahura kugira ngo ngiye mbereke ko ngende umuntu w'umugabo urumva agasuzuguro kanyu karangiye ushaka kwiyahura urumva ukeneye kwiyahura
buriya umuntu wiyahura aba afashe icyemezo cy'abagabo Ni abari Biriya bintu ikigo cyane. bikora bake kiriya cyemezo gifata umuntu w'umugabo ahubwo nawe nziyahura mbemeze umwanzuro w'imbwa ufatwa Beretse. n'umugabo shaka agasuzuguro kanyu ngenzi yahura babarira usimbuka hano uziyahura abantu bamwe byeri uziyahura abantu udusaba uri guratarata ako se dusabe wabandura mu dusabura mushaka yi none niyahura bazasigana Sabe ntabwo ari umugore wawe si nyoko si mushiki wawe uriya ntiyaba mama ntiyaba umugore wanjye umva babwire bro rero nabababariye ku rwego ruremereye ndabihanganira mumaze kungera muri iyi seseme yaba wowe y'abanyamabondo atasiyo shata umugore wanjye kanga mbanga nayo yo koroba mwasi nangari susute mwebwe umugore wanjye nakakanyambo nakama burameze nk'ay'ingurube nuza ngo ni katereza kama bunameze nk'ay'ingurube jewe nta muzo nyakunyinisha narababariye inshuro nyinshi ayo bunabaziye ubu nabaze Tereza bafite amabuno nk'ay'ingurube buri rwarujumba rwitwa hari watari rwitwa ikijumba afite amanyasho ngo ni rwarujumba bajye bashushanya nabo ubu nabaziye ibyo kura mu nkanga mwivugisha ubugambo bw'ubucucu kera wariba ko mbona ufite ugikomera aho ngaho izi ni inzembe zo mu kiderega mu ruboro muno nyimara kuhagera narasakuje ndivugisha umutipe twapfuye irindazi uri kumva aravuga mbobo mwabana ngiye kuguha amabere ya nyoko nabango nabyanze atabwira ati kankwereke ko noneho ngenda babaye atari urwembe rwahangaha ndavuga ni karabaye abaraniza anijya n'urundi rwaha dore zini inkuvu cyane narababaye arizo uzana ku gahanga kameze nk'akahondo urusenda nk'umuhindu uhendo warababaye se warababaye wababariye nde wowe warababaye ubuzi wavuye bose warababaye kubimbobo se wababaye warubize cyo kwereka amadashimye abantu mwese mo kuri Epic mukuri icyo bita X large nubwo hari umuntu anyishyura imodoka bwa mbere nka squata bwa kabiri nkakomeza umurava nkajyo nkayizana amafaranga nakura kuri X large ngo ari make muvuga kanyamabura kwivaraguza ubusa ngo basanga nahenga amafaranga nkajyana mu ndaya buri jamani bo yanyishyuraga aravuga iki nta uretse ubugori gigusa buretse nivugira ijambo abantu mwese narememba mu mwobo aho natakiri takido narememba mu mwobo mani bakama amafaranga bakaneza imbere ariko bava ngo ndaba mu nzu ariko njyute muri transport njye kwiga imodoka amafaranga yose nizi modoka amwe namwe urashirirwa ndarashirirwa baguwa yandi abantu baranandeka ariko nkajya ngakorera amafaranga hano make nkaryaho bibiri nkarya nabi andi nkagira ute nkagiga mari bure haweze kure so kubesha pe sindi banganyamabondo ngo mare mvuga ngo gisagera rakoze ko numva abantu bose wabihaye ko numva abantu bose abantu ngo nasanze bakera ubu ko mfite perime wafite iki ntaja afite aragera ku bugare buzamwice yasinze mvuye mu ndabo muhenanura ariko ubu tuvugana mfite icyangombwa nafashijwe n'abantu nakuye ku X large harabama bamwe ku X large hari witwa Maria hari witwa Garase abamama Imana w'umugisha hari Pazo wamwe ku X large baramfashije n'amafaranga manibu yamaga bari mbose ukubeshya ibizami byose nagiye nkora nkatsindwa nkagira ute nkunja nkanyanyaza amafaranga Minerva nagiye nyikora kuri X large kuri Epic nta muntu urandema no kwicara no gupfa kubaha ibyishimo nta muntu urandema sinjya n'imboga nitwa umwana w'umushipi kuri Epic ho wapi rwose televiziyo ya mbere mu gihugu nitwa X large Epic kwicaro no kuvuga nyine ngo nticwa n'inza cyangwa se ngavanga upfa kubaremera nicareho sinakayicayeho pe ukora n'ibindi Epic media sinakamenyicaraho cyo kora impamvu rica kuri X large nakwe abantu bazima nta muntu urandemera kuri Epic baza bavusa bameze nk'ibiyongongo bamwe babeye cyangwa turakwemera bakuremera gute wa discipline we uratuka abantu wa discipline barakuremera uri discipline nindi unakuremera indiscipline saba reka nyacisheka indiscipline vraiment wajya ugira discipline wajya umenya kuganira n'abantu wajya ugira ikinyabupfura imbere y'abantu nkawe hari ahantu nakujyana nk'ahantu mu muryango w'abantu biyubashye sinakujyanayo mujyane ujye kunkoza isoni hehe nyine aho washatse uru example oya ari wo wose ahantu hari famille hehe nyine bakemera umusazi yinjira iwabo agenda acumbagurika n'akagura agatera isekuru cyakora wowe reka nkubwire hari abashuti babirinze hari umushuti wanjye nkunda cyane njyewe namugaka wamugaye umutima iki
wakibura buryo amatema aha ngaho ni mwumva umunya ufite ikinyabupfura avege potaka wese nararezwe ntabwo mugusobanurira ibintu bizima njyewe nararezwe abantu baranzi ubundi manigwa ukora n'amakosa akomeye nuramenya urwego waba warakuriye Nyabugogo mu muhanda uramenya urwego rwawe na pastor kumuza n'umuntu nk'uyu urashatse dusare yishingiye yaratoraguye aragenda urugo rwahe ruba nta rugo rurimo pe we sawa reka bareke mujye kwijambo je ntuzongera kumuza n'umuntu nk'uyu takanga mbangana yo boma nayo nyama azili nyangundu yo